ahubwo baravuga ngo nubwo rimeze gutyo nubwo mwami Nyagasani Nebukadinezari iyi Mana dukorera itadukiza amaboko yawe, turakomeza tuyiringire. Bavuga amagambo akomeye, baramubwira amagambo yo kumwiheruraho, baramubwira ngo twebwe Imana twizera, Imana twamenye, imbaraga ziri muri yo, ubukinzi buri muri iyo Mana ibasha kudukiza amaboko yawe. Kandi nubwo itadukiza Nyagasani, tuzakomeza tuyiringire, tuzakomeza tuyikorere, tuzakomeza tuvuge imbaraga zayo. Ntabwo tuyivugishwa n'umuceri mwinshi, ntabwo tuvuga Imana kubera ko imvura yaguye, ntabwo tuvuga Imana kuko inka zakamwe, ntabwo tuvuga Imana kubera ko ibishyimbo byeze. Turavuga imbaraga z'Imana twabonye Imana twambaye ubusa. Nahuye n'Imana nambara ingutiya, nahuye n'Imana nabuze ibyo kurya, iyo Mana ndayivuga nambaye ikositimu, iyo Mana ishobora ibintu byose. Iyo Mana irahambaye, iyo Mana imbaraga zayo zibiri izindi mbaraga. Ndakubwira imbaraga zibiri izindi mbaraga, ndakubwira imbaraga zisenya akarande bikarangira, ndavuga imbaraga zica imigozi yari yarakuboshye, ndavuga imbaraga zikujyana ahantu ukwiye kugera, kubera ko izo mbaraga zirashoboye. Binjira mu itanura ry'umuriro, bageze mu itanura ry'umuriro batangira gutembera, uko bafite imbaraga zibiri izindi mbaraga. Mpamvu bakuroga ntupfe n'imbaraga zibiri izindi mbaraga, mpamvu bakuroga ntupfe bikanga. Hari imbaraga ziri muri wowe abantu batabona, hari imbaraga abandi batazi, hari imbaraga Imana yasitaye ku buzima bwawe. Izo mbaraga zirya uburozi, izo mbaraga zirya imivumo, izo mbaraga zirya karande, izo mbaraga nizo ngiye kukubwira nanone. Akira imbaraga zibiri izindi mbaraga mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Bibiliya iratubwiye mu gitabo cya mbere cy'Abami ibice 18 umurongo wa 17 ukamanuka ukagera nko ku murongo basi wa 28, hatubwiye abagabo babiri, umwami Ahabu atubwira umuhanuzi w'Uwiteka. Kandi biravuga ngo cyari igihe igihugu cyari gifite amapfa, cyari igihe umuhanuzi yahanuye ateza igihugu inzara kubera ko abantu bari baragomeye Imana. Umuhanuzi yari yaravuga ngo reka iki gihugu kibanze gisobanukirwe imbaraga zibiri izindi, kubera ko ndabona abantu batarimo bumvira Imana, abantu baheze mu rugo abagabo, abantu baretse gusenga, abantu baretse gukumbura ibihe byo kuzura umwuka wera. Aravuga ngo reka ngire ikintu mboze, ahagarika imvura, ahagarika ikime, ahagarika amazi, abantu bicwa n'inzara, abantu bicwa n'umwuma, amatungo arapfa. Bibiliya irambwira ngo habakubitana na Eliya, aramubona aramubwira ngo mbese ni wowe n'ishyano wateje iki gihugu? Mbese koko ni wowe n'akaga wateje iki gihugu? Eliya aramubwira ngo sigaho Nyagasani, ni wowe n'inzu ya so, ibyaha byanyu nibyo byatumye tugira ishyano. Ahita amubwira ngo kugira ngo bisobanuke, hamagara abahanuzi ba Bayali, hamagara abashera, hamagara abaturage ba Yerusalemu, muze tumanuke tugende tujye hakurya, tugende tujye ku gasozi. Kandi abimurira imigo, aravuga ngo ndabimura bavanaho mwajyaga mutubeshyira mu gutambira Imana ibigirwamana. Ibyo bitabo mwatambaga mwadushukaga, nimuze tugende mbere ku musozi tujyaho. Abavanaho bari abajyana ku wundi musozi. Satani mwimure mu birindiro yakurasiragamo, umujyane ku wundi musozi. Mu izina rya Yesu hari imbaraga zibiri izindi mbaraga. Yagutsindiraga mu magambo, ceceka amagambo yareke. Jya bagutsindira ko ubona ibintu byose ukavuga icecekere, nawe umurasa umuhindurira urugamba. Hindura uburyo yewe bakubwiraga nawe ugasakuza ukavuza induru icecekere. Satani muhindurira uburyo. Bibiliya avuga ngo Eli abwira umwami Ahabu ati zana abahanuzi ba Bayali, zana abashera, zana abaturage batuye Yerusalemu, muze tugende hakurya ku musozi. Hari icyo ngira ngo ibintu bisobanuke.